genyura icyo gitambaro. Gira vuba vuba, ngwino hano. Hey, hey. Bimara umubabaro abadasenga gahinda karabishe, abadasenga umubabaro urabishe, abadasenga bafite ibibazo. Ariko sha mwicare ubundi mumbabarire, ntihagire abantu bajya hanze keretse umuntu winjira. Haleluya, dushimye Imana. Mwaduhaye karibu mu itorero Shiro. Tunejejwe no kuba umushumba yaradutumiye, tunejejwe no kuba mwaduhaye ikaze, tunejejwe na bene data na bashiki bacu twasanze hano, maze mwaka n'igice umuntu antumira kuza hano ntibikunde. Yabonye nana bipostinze ko ndibuze, biramutangaza kuba yarantumiye sinze, ariko nkaba naje buri gihe cyari iki ngiki. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Iyo mutaza kuba abanyamwuka, n'ukuri kw'Imana nari gutaha. Ariko hano hari umwuka w'Imana, hano hari imbaraga z'Imana. Icyambere cyanyeretse ko hano hari umwuka w'Imana, mwene data urimo kuyobora amasengesho, ejo posting afishe y'amasengesho, hari umuntu uri muri Gabo. Yaramubonye, wasengeye kwa Rugagi. Atiye baba we, ararira. Ndamubaza urarizwa n'iki? Ngo nawe yaragiye se. Ndamubaza yagiye he? Si yari muri Yesu se? Nubundi ntari muri Yesu. Uye baba we, nguze ibihe byiza twagiranye, nguze ukuntu yuzura mwuka wera. Icyo kiba kibaye igihamya cya mbere. Mujye mureka tugire ibihamya. Icya kabiri, nkigeramo hano nagize ihishurirwa. Haguruka wowe mbere umugabo wo guhamya. Umukobwa mwari muri kumwe muhanuriye ngo iki? Amuhanuriye ngo iki? Namuhanuriye mbere kandi twicara waruhari. Namuhanuriye ngo iki? Amuhanuriye ngo iki? Namubwiye ko agiye kuri indege byihuse kandi ubukwe bwe buzabera mu mahanga, kandi ntabwo yari yagiye no hanze. Icyo ngicyo ni kinyereka ko turi kuri network. Turi kuri network. Hano hari umwuka w'Imana. Hano hari ubwiza bw'Imana. Abambanjirije bahanuye kandi bakoreshejwe imirimo n'ibitangaza. Reka itorero ryanyuriwe na Bishop, nanjye ndi Bishop kuva muri 2010. Reka mpagarare mu mavuta ye. Mpagarare ku gicaniro cy'abahanuzi n'intumwa. Imana bari inkoresha. Simvuge ngo Imana yavuze itavuze. Ariko tugiye kwakira ibitangaza by'Imana. Tugiye kwakira ibitangaza by'Imana. Imana igiye gukora. Imana ejo yarakoze, uyu munsi yakoze, igiye kongera ikore. Uko watashye, uko waje, ntabwo ari kuri butahe. Ndumva amavuta ari kunkurura.
nubwo ndi bishop ndi missionary kuva muri 2015 missionary ngwino dukorana umurimo w'Imana Imana yambwiye kuri missionary ngwino dukorana umurimo w'Imana burya sinjye wabiguhanuriye mbere se sibabigusubiremo narangije kubiguhanurira kare nabyo byanyeretse ko turi kuri network yiki y'Imana fata bibiliya uze dukorana umurimo w'Imana hano reka abantu bavuge ko babonye Imana reka abantu bavuge ko batahanye Imana reka abantu bavuge ko basenze amen reka abantu bavuge ko gusenga kwabo kwanyeganyeje intebe yima reka abantu bavuge ko bumvisha imirindi y'Uwiteka amen amen haleluya umushumba arahari muze kumumpera ubutumwa reka mbanze mbutange munsomere Yohana 14 Yohana wa mbere ibice biri mu rongo wa 19 ubwo no butumwa bw'itorero Yohana wa mbere ibice byaho bibiri mu rongo wa 19 badusomere ubutumwa bw'itorero twumve icyo Imana ivugana n'itorero gusa umurimo w'Imana uragutse Imana iraguye Imana izanya abakomeye Imana izanya boroheje Imana izanya abanyamahanga ima parking ntayo mufite sinza baraje baparika kuko iki gicaniro hagiye gukirira abarwayi iki gicaniro hagiye kuruhukira indushyi kandi mukanya ngiye kubereka abageni bagiye gushyingirwa hano amen amen banze usomere ijambo Yohana wa mbere kabiri 19 haranditswe ngo abo bavuye muri twe hari abo mwatangiranye umurimo baragiye icyakora ntibari abacu by'ukuri ntabwo bari abanye bashumba nimwibaze kubagiye ntabwo bari abanye kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe rekeraho sibyivugira se Imana yambwiye ngo basa ni Barati na Batobiya Imana yarabasohoye haleluya amen ndese bafashe ni ya mbere gusebya umurimo no kurwanya ariko kuko Imana yambwiye ngo mbabwire ngo muracyaraka muri gatoya ariko Imana igiye kwatsa umucyo wanyu Imana igiye kwatsa umucyo wanyu bivuga ngo rero umuntu umunsi ko yavuye hano akagenda mwe kumwibazaho hanyuma Imana yamaye amagambo ijambo ryo muri Zekariya ibice 8 murongo waho wa 18 na 19 nimugoroba nihaye ngo ndimo ndategura ibintu ndibwigishe ngeze hano mwuka wera arabyanga ahubwo amereza ibyo tuganiraho Zakariya ibice 8 murongo wa 18 n'uwa 19 dusome mu izina rya Yesu Kristo maze ijambo ry'Uwiteka nyiringabo rinzaho rivuga riti maze ijambo ry'Uwiteka nyiringabo ntabwo ari ijambo rya Bishop Mabre ntabwo ari ijambo ry'umushumba amen ni ijambo ry'Uwiteka nyiringabo rinjeho rimbwira ngo mbabwire ngo Uwiteka nyiringabo aravuga ati umva uko Uwiteka avugana nawe bwira mugenzi wawe umva uko Uwiteka avugana nawe umva uko Uwiteka avugana nawe kwiyiriza ubusa dore kwiyiriza ubusa mwiyirije byo mu kwezi kwa kane amasengesho mwakoze mu kwezi kwa kane no mu kwezi kwa gatanu aya mwakoze mu kwezi kwa gatanu no kwa karindwi no mwakoze mu kwa karindwi no mu kwa cumi no muri uku kwezi kwa cumi bizahindukira bigiye kuba hindukira ab'inzu y'Ubuyuda ab'inzu y'Ubuyuda iminsi y'umunezero iminsi y'umunezero n'iy'ibyishimo n'iy'ibyishimo n'iy'ibyibirori n'iy'ibyibirori Haleluya bivuze ngo buretse Imana yaneshejwe n'amasengesho yanyu
ndasubiramo missionaire subiramo ndasubiramo 19 subiramo Uwiteka nyiringabo aravuza ati Uwiteka aravuza ati Kwiriza ubusa kwanje Pierre Dore kwiriza ubusa kwanyu uvuga izina ryawe Yo mu kwezi kwa kane Yo mu kwezi kwa kane No mu kwa gatano No mu kwa gatano No mu kwa karindwi No mu kwa karindwi No mu kwa 10 turimo No mu kwa 10 Bimpindukiye Bimpindukiye Abinzu yo muri shiro mwe Haha Imisi y'umunezero Imisi y'umunezero Nibyishimo Nibyishimo Niyibirori byiza cyane Niyibirori byiza cyane Mwakire ubuhanuzi Mwakire kwishima Mwakire kunezerwa Haleluya haleluya Mwakirinduka Amen Nukuri ku Imana ihoraho yo mwijuru Hago tuje gutera igipindi Imana yambwe ngo imigozi yacikaguritse Haleluya haleluya Imigozi Amen Imana yaciye imigozi Va Yohanowe Banguka Imana yaciye imigozi Amen Kenyuro icyo gitambara Gira vuba vuba ngwino hano Hey, hey, hey. Professor. Mwami Yesu ndagushimye Data ngushyize hejuru Wubahwe izina ryawe ryamamare Ubwenge bwanjye bupfe imbaraga zanjye zibure Haboneke gukora kwawe Mwuka wera manuke muri iteraniro Imirimo n'ibitangaza bikoreke mu izina rya Yesu Amen Dukomere Yesu amashyi mwicare ubundi mumbabarire ntihagira abantu bajya hanze keretse umuntu Aburahamu Aburahamu yavuganye n'Imana arasinzira asinzira ibikona biraza biri batigicane sawa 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 Imana iramubwira ngo kubera ko wasinziriye urubyaro rwawe ngiye kurugabiza babisha bawe wabyumvishije nusinzira isezerano ryawe rirapfa nusinzira isezerano ryawe riragenda ariko dushimye imana kuko yumvishe gusenga haleluya Aburahamu yarasinziriye Sara amuzanira umugore amuzanira umuboyi murebe aho bitugeze Nebe ntambara ya Isiraeli na Palestina kubera Aburahamu yasinziriye urubyaro rwe Uwiteka yarugabije ababisha kuko Aburahamu yagize ute yasinziriye bamaso Ahabu Ahabu yarasinziriye Satani aramuriganya arangije izanira Yezebeli bamaso Samusoni yarasinziriye yibagirwa icyo yavuganye n'Imana derira mwogosha umusatsi imigabane ye y'imbaraga imigabane irindwi y'imbaraga ze iragenda bamunoboza amaso arangije arapfa uziko Imana yaduhaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana isengesho ricinda abarozi isengesho ricinda imigambi ya satani isengesho
riburizamo imigambi y'abishana abagome n'abagambanyi ku buzima bwa buri wese. Kanguka, menya ibyo urwana nabyo, menya urugamba uriho, menya uko ugomba kururwana. Kanguka, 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 wake up. Hallelujah. Rise. Kanguka, rise. Kanguka. Iyo sinziriye umenibanga. Iyo sinziriye ibyawe biragenda. Iyo sinziriye ibyawe bigucaho. Umenye ko byaguciyeho. Yego. Ariko duhagaze ku ijambo rivuga ngo kanguka. Yego. Uwiteka akuzaniye umuhesha. Amen. Uguhesha ibyawe satani yakwibye. Yes. Komera Yesu Kristo. Amen. Komera Yesu amashi. Amen. Amen. Somera ijambo. Somera ijambo. Umuntu banze usomere muri imbyo ya 49 niba muri imbere ka tumusome mu ndirimbo zo gushimisha Imana usome igice ku gice muri imbyo ya 49 ndamukunda cyane. Hallelujah. Erega Yesu yatuvanye kure. Mwene data yababwiye ahantu yavuye Yesu yamuvanye kure. Njye uhagaze imbere yanyu. Mamumbyara yabaye umubikira. Mamumbyara yabaye umubikira. Imyaka 13. Eh? Papa umbyara yabaye umushumba. Njyewe nubatse urugo. Nazi gusamba n'icyo ari cyo. Ariko nzanye umugore. Dore satani we. Dore abadayimoni. Ubusambanyi burantwara. Njye narasambanye cyane. Ntabwo ntinya kubivuga nushaka. Si turi online se. Ntabwo ntinya kubivuga ko nasambanye. Umwaka wa 2004. 2004. Nabaze byonyine inshuro nasambanye gusa. Nahano muri agenda birimo naho nagiye nsambanira. Ejo mundi naricaye ndabikora. Navuze ko nshaka gukora igitabo nabonye urafasha kucyandika neza. Kizafasha abantu. Haleluya. Sanga nasambanye inshuro 874. Wasambanye nawe nandika. Ninduvuza ntabwo ari byo. Eh, buri wese agira ibye. Eh wewe. Eh? Ariko ndashima Yesu. Ushobora kumbona ukambona muri iyo shusho. Kuko na Yesu baravuga ko bashaka. Ariko ngenza aho navuye. Za muri Imana icyubahe. Haraho wavuye. Amen. Jewe. Amen. Amen. Jewe, ningaruka nzigisha ku mavuta. Ningaruka nzigisha ku mavuta. Yego, yego. Duhure duhure umuririmbyi amavuta yamenetse nguce hose reka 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 duhure umugore w'ikigoryi nguce hose reka votura reka ariko uyu munsi amaboko yanjye Yesu yarayaciye cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Yarayaciye, yarayaciye. Eh, nabaze muri Kigali. Nari ndimo mbara muri Kigali sanga Nyamirambo yo nari narayigize ibagiro. Nyamirambo ni ba Nyabugogo sanga rwose yari seta. Eh, Gatsata. Yes. Oh. Karuruma. Eh, kwa Yesu. Remera. Kabuga. Eh, yo wanye Yesu we ugira neza. Ya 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 ya. Yesu agira neza. Namara ariko uyu munsi. Haleluya. Ndavuga ngo Yesu we. Yesu. Yesu shirwe hejuru. Namu muhanda nyenye ndyama ngatanga Imana ngahereza Imana icyubahiro. Yego. Imodoka zihagarara zidahagarara akazi kazo. Yenje ndyama ngavuga ati harahongera nakwibuka ubuhamya bwanjye nkahita ndyama mu muhanda. Nuwo turi kumwe akavuga ngo dore umusazi. Ngema nibutse aho Yesu yagize ute yamvanye. Amen. Dupepere Yesu. Somero muri imbyo 49. Si bavuze se ngo dufatanye. Eh, numara kumwemera nk'umukiza wawe. Oya da.
uhamye mu bandi byo yagukoreye haleluya usabe n'imani bayishurire Yesu bahabwa ubwo buntu yahawe nawe amina sawa rero amena imani bayishurire Yesu 49 yego Ibihe nsengu witeka Bintarura mu mpagarara ngo nigiraho datari muganyira ibyo nkeneye byose mu bihe by'umuba nawe ndagira nkubira ngo mu bihe byo gusenga reka bikwegeze imbere y'Imana ibihe byiza byo gusenga bigushyira iruhande rw'Imana ibihe byiza byo gusenga bituma Imana igutegera amatwi amen Mubihe by'umubabaro bimpumuriza umutima gusenga bimpumuriza umutima sha hatabayeho gusenga abantu benshi baba basaza ariko satana zana umubabaro tugasenga ego wajya gusenga ufukumva imana avuze ngo mwana wanje humura nubwo bikomeye ejo ni heza mwana wanje ndi kumwe nawe witinya haleluya witinya Haleluya. Witinya. Haleluya. Kubera ibihe byiza byo gusenga. Yego. Sindubukana bw'umwanzi. Kandi yo senga sha. Sindubukana bw'umwanzi. Tuza muri Imana yacu cyubahiro. Uziko. Bavuga ngo ntuzashaka. Bakavuga ngo ntuzubaka. Kubera ibihe byiza byo gusenga. Ijuru rikaguha amakuru. Haleluya. Amen. Abarozi ba kamwara. Wino hano wari gufata kuka ngwino Yesu akumugisha mwisho agarara hano mu bihe byiza byo kugira ute byo gusenga wari uzi kutari kuzubaka gute sabagome babyemeye ariko kubera ko Imana igira neza kubera ko uwo mu rubyaro rwa Aburahamu kubera ko Imana yumvisha amasengesho haleluya amen kubera ko Imana yumvisha amasengesho nawe kero ubukwe yambaye ibyera araje Yambaye ibyera araje imigozi yacitse haleluya imigozi yacitse umuntu wateguye ayo masengesho Uwiteka muha umugisha Uwiteka muha umugisha Amen Ndakwicara Imana iguhaye gakondo muri Kigali Fire Imana iguhaye gakondo komeje Ibihe nsenga uwiteka
binyemeza yuko asubiza umfasha ibihesenga ubiteka binyemeza ko data wo mwijuru ansubiza ibihesenga ubiteka binyemeza ko data ansubiza amen ngo bamusanga bakenure buryo witeka aje kuba kenura amen aje kuba kenura amen ndamwihereje rwose ubu mwihereze Yesu umva rero nuramuka wigase kwa muslim Abubakar yitwaga Abdul Abuba Imana irambiye ngo hanze ni habi ntuzongere gusubirayo kuko bari baravuze ngo giye kubona ariko barabonye uyu munsi imana yakwitegereje imana yakwitegereje isanga ugomba kubohoka kugira ngo uhure n'umugisha wawe haleluya bivuze ngo umuhaye ntabwo yabasha kugira ute gufata kuko araboshye haleluya ariko uyu munsi kubera ko yagezemo hano turamubohora mu izina rya Yesu akira kubohoka mu izina rya Yesu bohoka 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 genda wicare na ubuzima urimo sibwo urimo uyu munsi guhora senga uwiteka guhora senga uwiteka bijye bimara umubabaro bimara umubabaro abadasenga gahinda karabishe abadasenga umubabaro urabishe abadasenga bafite ibibazo ariko sha pepera imana yo mwijuru imana iduha makuru imana iduha makuru ibwira Yeremiya ngo nakumenye utaraba n'urusoro nyoko nasoba tarahura nyoko nasoba taramenyana yo yari ikuzi igufite mu migambi yayo izu kuzabaho izu kuzarya izu kuzambara imana yari igufite mu migambi yayo haleluya imana iduha makuru y'ingenzi abantu batanga amakuru bakabesha bakongeraho cyangwa bakagabanya ariko imana iduha makuru y'umwimerere kugeza aho nzagera iwe mwirebere ngeze mu ijuru bene data ndaha imana yo mu ijuru muri iri teraniro imana yaciye imigozi y'ubukene ndaha imana yo mu ijuru imana yacaga guheza karandi ariko nimusubizayo mukazisubizamo n'akazi kanyu nimuzisubizamo n'akazi kanyu nimuze muje bwira mugeze ngo cira birarura mubwire ngo kandi hanze ni habi hanze ni habi eh uzu umugisha imana itanze hano abatambaraga bagiye kwambara baberwe hey dore amakoti dore amasuperi ewa data we hey nta gusubira inyuma nta gusubira hanze hey nta gusubira hanze nta gusubira hanze nta gusubira inyuma wagira ngo mufite turunovisi mu rugushigisha ubwonko bwanjye n'ukuri kw'imana imana ikurinze gupfa byihuse abami ba kabiri abami ba kabiri ibice bine umurongo wa mbere kugeza kuwa karindwi ibice bine umurongo wa mbere tugeze kuwa karindwi haranditswe ngo eh bukeye uwo mugore bukeye uwo mugore umwe mu bagore b'abahanuzi umwe mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa asanga Elisa aramutakambira ati gatoya hano mwageze kwa Elisa nguyu Elisa nguyu Elisa nguyu Elisa ngaba ba Elisa hari nabandi uramenye utava imbere ya Elisa ubusa uramenye utava imbere ya Elisa iki ubusa bari kubwira mugenzi wawe ngo ntuva imbere ya Elisa ubusa ngwino hano
we ariwe mugabo wanje yarapfuye umugore abonye Elisa kuko yaramuzika ari umuntu w'Imana kuko yarazika ari umuhanuzi uri mu mwuka w'Imana ugifite amavuta atari babandi barahari muri yimisi barahari muri yimisi bahubira ngo njewe ngo ngiye gukora ibitangaza nkande Yesu nakora ibitangaza ntabwo ari twe dukora hakora Yesu barahari abashumba azakubwira ngo kugira tubonane ngoza nibitambo ibitambo nkande Yesu baracuruza Yesu baracuruza amaraso ya Yesu Yesu amwambitse urubindo kubera nge nawe Yesu amuteye amacumu kubera nge nawe Yesu amwambitse ikamba ry'amaho kubera nge nawe Yesu bamutikuye imisumari mu biganza kubera nge nawe Yesu bamuteye imisumari mu birenge kubera nge nawe ibisambo byateye ngo ibitambo ibisambo byateye ngo kugira tubonane audience kugira tubonane ngo usengere za amadolari 120 bura no busambo imana Yesu yaravuze ngo ushaka kuba mukuru muri mwe yigire mutoya Yesu yaravuze ngo umushumba mwiza yaragiye intama akazimiza afite 99 mu ntama 100 ahageze asubirayo zazinda akabazi parise akajya kuzana ya yindi yasanga yavunitse kayunga yasanga yananiwe akayitera ku rutugu ariko siko biri muri iyi minsi mufite amahirwe ko mufite igicaniro kitarandura muza muri cyubahiro cy'Imana mufite abashumba bari kwicarana namwe mu masengesho abandi no kuniga makote kugira ngo mubonane mu masengesho utatanze amadolari ntiwamubona ntiwamubona ariko wowe ugifite Elisa za muri cyubahiro cy'Imana umukureho umugisha Elisa muvaneho umugisha komeza soma kandi uziko uwo mugaragu wawe yubahaga uwiteka umfasha mwumvishe ikintu umugore yakoze uyu mugore yibukije Elisa kumugabo we nubwo yari umuhanuzi yubahaga iki uwiteka ese uzibutse Imana iki ibaze icyo uributse Imana wibutse Imana ko wiyirije buryo ikigeragezo gitinya inzara niba mutari munabizi ikigeragezo gitinya inzara burya wowe wiyiriza uzi ngo ni wowe uri kwiyiriza ariko ikigeragezo kiba kiri gushya ibutse Imana ko wiyirije ibutse Imana ko wabyinnye imirimo yose ikorwa mu nzu y'Imana irandikwa buryo umuntu uhagaze hano abari marayika marayika nakubwira ngo hagarara hagarara nakubwira ko mama shi nakubwira tubyine byina kuko imirimo yose irandikwa mwijuru hari ibitabo bibiri hari igitabo cy'imirimo n'icyabakijijwe ariko imirimo nizaduhesha umwanya warakijijwe imirimo yawe ni mikeya uzajya mu mwanya uhanya n'imirimo wakoze tuzagaruka turebe amajuru ngo nangahe narindwe haleluya amen ese uributse Imana iki uriya mugore ko yibukije umugabo we ko yibukije Elisa ko umugabo we yakiranukaga wowe uributse Imana iki komeza none umwishyuza araje arangije abwira Elisa ati Elisa we ijambo ryarambwiye ngo sinzamwara sinzakorwa n'isoni ntuzanteza rubanda ariko nubwo yapfuye ari mideni uwishyuza dolaraje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbataze umva yarafite abana babiri di ngo agiye kubajyana bakoreshe imirimo y'ubucakara kubera ko satishyuye Elisa aramubaza ati none se mugirire nte Imana irakubaza ngo igukorere iki wowe gira ikintu ubwira Imana ikora aka kanya kivuge cyature wage
ageze imbere ya Elisa aturika n'Imana ikora abarangije kwatura bazamura amaboko Imana ihaze kwifuza ku imitima yanyu mu izina rya Yesu aha Elisa aramubaza ati none se nkugirire nte yego mbwira niba hari icyo ufite mu imuhira mbwira niba hari icyo ufite imuhira nawati nawati umuja wawe nacyo mfite nacyo mfite imuhira nacyo keretse keretse agaherezo kutuvuta agaherezo kutuvuta aramubwira ati arangije aramubwira ati genda genda utire ibintu utire ibintu biri mu busa biri mu busa mu baturanyi bawe bose baturanyi bawe ariko ariko ntutire biki ntutire biki gatoya uhagaze nje nemera ko abakristo bagomba kuvana amaboko mu mufuko bagakora kugira ngo bateze imiryango yabo imbere bateze n'igihugu imbere ariko nanone bitabujije umugisha w'Imana tuzamura icyubahiro cy'Imana amen uriya mugore yabonye ubwishyu atagiye gusaba inguzanyo muri banki yabonye ubwishyu atagiye kujya gukora ikizamini ahantu runaka kugira ngo asaba akazi kuko Imana yarangije gupanga umugisha wawe wowe wicaye hano haranira kugira ngo nzaye Imana ihinduke nda abafite nzamu zamura amaboko nzabikora reka ihinduke ndabikoze nzabikora reka ihinduke ndabikoze baravuga ngo uzamwara nibo manasi ngo mbese bizava he wacira Imana inzira Imana yatinyutse kwambutsa abayisraeli muri Egiputa ikabambutsa inyanja itukura igakamya amazi amwe akajya harugura andi akajya hepfo iyo mana uvuga ko idafite imbaraga ushingiye kuki abize bigize abahanga cyane bazanyere ku kuntu Imana yaremye umuntu ikamushyiramo amaraso bazanyere ka hantu yagushyiremo imitsi bazanyere ka hantu yashizemo inyama zo mu nda ariko ijambo rikambwira ngo yafasha kondo iragatobatoba irangije igahumekeramo zamuri cyubahiro cy'Imana umuntu hano harimo abantu bakuze umugore n'umugabo barahura samaze ahura akarema umuntu umuntu yavuka ngo Imana yatanze iki umwana Imana itanga amaraso amazi akabyara umuntu yabuzwa n'iki kuguha amafaranga yabuzwa n'iki kukubakira yabuzwa n'iki kuguhindura amateka yabuzwa n'iki kukumwarura n'ukuri ko Imana iri kumbwira ngo ivanye abana ikimwaro n'ukuri ko Imana iratumwaruye nange iramwaruye ni izina ry'Imana iratumwaruye haleluya wa haleluya Imana iratumwaruye barajya he kwijuru ritabaye bose babireba bose babireba tuzashima Imana bose babireba icyubahiro cyayo zamura icyubahiro cy'Imana bari bazi ko tuzakorwa n'isoni never nibafata umwako akira umugisha yego maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukinge utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose ushaka guhagararaho baze gusoma bakomeza mu yandi magambo cyakigabo cyaje kwishyuza mu gitondo aje kwishyuza yazanye n'imodoka zikagira gupakira abana na nyina abajyanye mu mirimo y'iki y'uburetwa wararurira bwacyo ugaseka haleluya akinjira ngo aje gufata abana haleluya umugore amubarira inote sha atakira asanga wari umukene yabaye umucuruzi w'amavuta n'ifu zamuri cyubahiro asanga wari umukene yabaye umucuruzi w'amavuta n'ifu
akora muri kontwari inota arazibara aramubwira ati genda haleluya bura yarazi yuko agiye kwerekana muri karitsi yahatuye ko yabonye imbohesha ko yabonye abacakarasha ariko hari imana ihindura amateka hari imana itanga ijambo hari imana itanga ubuzima hari imana itanga imbaraga hari imana igufite ijambo ya nyuma hari imana hari imana hari imana hari imana hari imana kandi uko yarikerana uyu munsi ni kwikira 2025 yisengere sengere umwaka 2025 imana ikubatse hitorero kandi ugiye kumenyekana abatari bakuzi bagiye kukumenya kuko ayo maboko yawe ushyize hejuru hari imirimo imana igiye kuyakoresha kugira ngo yiheshereze icyubahiro kuri wowe imana isoza isezerano Hallelujah. Abami. Somera abami ba kabiri bice bine. Umurongo wa kane ugeze kwa gatandatu. Ariko ababishoboye baze gusoma bageze kuri 36. Abami ba kabiri bice bine. Umurongo wa kane ugeze kwa gatandatu. Maze winjirane mu nzu n'abana ba ukinge. Oya, ibice bine umurongo wa mo niho niho ndi rwose bini murongo wa gatandatu nsome gatandatu oya ibice 8 murongo wa 4 no gatandatu ababishoboye baze kugeza kuri 36 ndashaka kubabwira inkuru irimo hano ariko uyu munsi wisi yarazi wawe araza guhesha ibyawe amen umuhesha araguhesha ibyawe niwo mutwe w'amagambo turiho umuhesha iyo yaje ntasubira ataguhesheje ibyamuzanye soma 8:4 muri uwo mwanya umwami yavuganaga na Gehazi muri uwo mwanya imana iri kuvugana nawe muri uyu mwanya ni imana iri kuvugana nawe ntabwo ari njyewe ariko mu yandi magambo tugiye hariya ngo umwami yavuganaga nande na Gehazi burya Gehazi ni igisambo ba Gehazi bavuga ngo imana yavuze itavuze ba Gehazi mu rusengero turahanura bagera hanze ngo iwacu mu rusengero mwabonye ibitangaza bihaba ngo mpereze burya hari ibyo wari ufite ushubije yo bimpereze ba Gehazi batangira gucuruza umwuka w'imana ba Gehazi batangira kurya intama Bagehazi bahagarara imbere ku ruhimbi bari gufotora udukobwa twiza turi mu rusengero bari gufotora abagore bari mu rusengero kuko ni bagehazi bahagarara ku gatuti bari kureba amaturo ari kujya mu byibo kuko ni bagehazi ariko Imana ije kubakoramo operasiyo Imana ije kubakoramo operasiyo burya amatorero ari muri iki gihugu duhagaze mu mwanya Imana ishaka tukagendera muri vision ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika u Rwanda rwaba paradiso rwa rutana Amerika ariko ikibazo bagehazi babeshya Imana bakanayibeshyera bagehazi bakora ibitukisha izina ry'Imana bagehazi batuma igihugu cyacu kizamo imivumo ariko bagehazi u Rwanda ntago Imana izarwemera ko abantu barutukisha bakomeza kubeshya niturya ibyo tugomba kurya usigaye usanga abantu ntibashaka gukora ntibashaka gutegereza Imana bari ku mama ngumva sha ngo santo menikide ngo byumve neza ngo witeka aravuze ngo inzara iraguhitanye urugo rwawe rurasenyutse ngo kugira ngo biveho ngo banzuza n'igitambo bagehasi
ngo banzuza n'igitambo ngo ngewe ngo ndajya kanyarira ndagusengera y'iminsi ne ngimana irabikora woni gehasi gehasi ha abashumba nibahindukire nibahindukire bakora iby'Imana ishaka duhamagara Imana ubutaka bw'u Rwanda bwere duhamagara Imana abagabo bari kwica abagore babireke duhamagara Imana abagore bari kwica abagabo babireke duhamagara Imana umwuka w'ubutimbanganyi utembere duhamagara Imana ibendera y'Imana ishyirwe hejuru duhamagara Imana izina rya Yesu ryubahwe duhamagara Imana maze ubu byutse isi yose imenye ku Rwanda harimo ibendera gukiranuka haleluya aho kuzamura ibendera y'ubutinganyi tuzamura ibendera ya Kristo haleluya aho kuzamura ibendera y'ubwesikoro tuzamura ibendera ya Kristo aho kuzamura ibendera y'ubusambanyi bw'abakristo umushumba basambanya aba inkozi z'ibibi zibasambanya tubabwire ko Yesu ahindura tubabwire ko Yesu akiza tubabwire ko Yesu ahindura amazina zamura icyubahiro cy'ima komeza muri uwo mwanya umwami yavuganaga na Gehazi umugaragu w'uwo muntu w'Imana amubwira ati ndakwinginze buriya rero ibiri kubera hano hanze byahageze bagehazi babijyanye kandi bari bazi ko bagiye gusebya umurimo ariko baratuma itorero ryamamara baratuma itorero rigirute baratuma itorero rigirute baratuma itorero rigirute bagehazi muzijyane vuba Bage hazini bazijyane vuba. Haleluya. Haleluya. Bage hazini bazijyane vuba. Sha. Uyu mugore yatumusomye ni wa mugore w'umushuremukazi. Uriya mugore w'umushuremukazi yubahaga Imana. Yakundaga Imana agakunda n'abantu bayo. Sha. Mujye mukunda abashumba. Mujye mukunda abantu bavuga Imana batabivanga mujye mukunda abantu babaturaho umugisha batahumanije ibiganza byabo haleluya arangije abwira umugabo wati hari umugabo ukunda kunyura namubonye kare umuntu w'Imana twamukoreyeho umugisha ko turabakire ko dufite amafaranga twamwubaka inzu yo kubamo kandi tumubakire etage bigaragara ngo bonta etage baryamagamo ariko kubera Imana yari muri Elisa umugore avuga tumubakira etage sha barangije barayimwubakira haleluya bayimwubakiye bamutereramo igitanda bashyiramo dushe bashyiramo intebe bashyiramo igitereko cy'itabaza niko ijambo rivuga ngira ngo Elisa yavuye mu murimo w'Imana yo yicaraga aho hantu yuzuraga amavuta yuzuraga amavuta ni ukuri kw'Imana yuzuraga amavuta nanjye ndi hasi ubu nuzuye amavuta kubera ukuntu mpagaze ahantu heza n'ukuntu muri guseka none hore umuntu uri muri etaje yuzuraga amavuta haleluya noneho Elisa akaba yari afite Gehazi nankwita umweskoti we aramubwira mbege hasi kuri urugo turya ibyabo tukarya amashuka yabo tukoga amazi yabo twe tubakorera iki yari yiyizeye yaragize ute yari afite confidence nanjye ndiyizeye imbere yanyu ko ndabahesha umugisha mu izina rya Yesu n'ukuri kw'Imana ndabahesha umugisha ndabahesha umugisha arabari hano babona umugisha
arabakurikiranye onurayini nabo babona umugisha babona impinduka ingumba zitabyara zibyare abatarongora barongore abashomeri babona akazi ababuze amahoro babona amahoro abo satani yajyanye ibyabara bari hano n'abari hanze yesa bigarure kuko akagozi kageze ute kacitse akagozi kacitse gehazi kuko yari gisamba nababwiye ko igisambo kiba kiri kurebuzwa buri igisambo cyageze mu rusengero kitangira kurebuzwa nababwiye ko atangira kurebuzwa abagore beza aho bari abakira aho bari kurangaze kubatuburira abantu basigaye batubura n'ubuhanuzi cyane Gehazi yari yararangije kureba kera yari yaramenye icyo mu rugo bakeneye abwira ati burya rero nta mwana bafite ko cyari igisambo Elisa aravuga burya None se nimwibuka nuwo Elisa yasengeye akabakurikira ngo nimuzane amatandiko kandi Elisa yabwiye ngo muyajyane yabwiye muyajyane ariko arabakurikira ati arambwiye ngo mubimpereze igisambo Gehazi Aleluya Gehazi rwose nta nkweto ari butware mu kanya noneho rwose Gehazi reka inkweto z'abandi Haleluya. Noneho aramubwira ati nta mwana bafite. Ariko subiye inyuma gatoya. Elisa ari kuganira n'uriya mugore yaramubwiye ngo ese umenyekanishe ku mwami. Ati hoya. None se ngo umenyekanishe ku mukuru w'ingabo. Ati hoya. Ati nge nibera mu bacu. Uzikinira jambo rivuze. Agero n'insubize. Muyandi magambo muzabirebe muzehe wacu iyo yagiye ahantu mu ntara ava yabonana n'abavuga rikagira ute rikijyana bishatse kuvanga uriya mugore yari wamubavuga rikagira ute rikijyana ni nkaho yamubwiye ati amafaranga mfite anyemerera kubonana n'umwami ubushobozi mfite bunyemerera kubonana n'umukuru w'ingabo reka ninkomeze ubundi surangyana yo ko nubundi njyayo urangyana ku marayiki Elisa arangije aramubwira ati undi mwaka nk'iki gihe uzabucigatiye umwana Imana yo mwijuru dusenga Imana yo mwijuru dusenga ihindura amateka kuva ejo mu gitondo bizagera undi mwaka wa 2024 nk'iki gihe mu rusengero mwuzuye change mwuzuye impinduka ubukwe bwarabaye abashomeri barabonye akazi abatiga biga abatagira konte bazifite abari barwaye barakize abatabyara barabyaye imana yarazamuye ibendera ry'icyubahiro turabyatuye turi mu mbaraga turi mu mavuta mu izina rya yesu amen Elisa rero uzanyime lift uzanyime lift Elisa rero arangije arigendera wa mwana bagisute arapfuye satani ni mubi muze kwibuka nitujya gutaha dusengera umwuka wo guhora kuko imigisha ya imana yatanze ushobora gusanga umwuka wo guhora yagiye guteza ibibazo duhagaze hano tuze gufatirana umwuka wo guhora atagira abantu agendaho umwana apfuye Uriya mugore nawe yaramaze kugira ishurirwa rikomeye ntabwo yigeze ahamagara umugabo we ngo umwana we yapfuye ngo yashangwe yaramufasha aragenda no kuburira bwa Elisa amuryamishaho aravuga ubundi nta mwana nasabye ndavano nzivuzeho numvisha uzikunda cyane haleluya amurambikaho arangije ajya gushaka iyo Elisa ari aramubwira muntu w'Imana ntabwo yamwitaga Elisa yarabwira muntu w'Imana sinigeze ngusaba umwana none yapfuye namushyize ku buriri bwawe niba warampaye pirate uzuba insobanurire Elisa abwira Gehazi akiriye inkoni ugende uyifate uyikoze ku maso y'umwana kandi ugusuhuza mu nzira ntumuvugishe ntabwo Gehazi yari kubishobora
Habo Gehazi yari kubishobora. Akimara kumuha inkoni. Gehazi ikintu yakoze ni cyambere. Sha yapfuye ngiye kumuzura. Sha bampaye uburenganzira ngiye kumuzura. Sha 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 ndamuzura. Sha mugiye kubibona. Sha ngiye kumuzura. Haleluya! Agezeyo akojeje inkoni bira. Ukwenyuranyije niki? Yanyuranyije n'Imana. Yewe ya mwana kanguka reka da yihaye amavuta ataraye yishyize mu mwanya utaruwe. Haleluya. Ariko agenda kwa Elisa aramubwira ati sinakubujije se, nakubwiye ngo ugende mu nzira utagize ute utavuze. None wowe wagiye uri kubiririmba. Elisa ngo araza arapfuka mu munwa ku wundi, ijisho kurindi, ikiganza ku kindi, arangije aramusengera umwana barakize mu izina rya Yesu. Umugore aramubwira, Elisa arangije abwira umugore ati nubwo bimeze bitya muri iki gihugu hagiye gutera inzara, hunga imyaka 7 n'ishuru uzagirute uzagaruke. Soma ijambo inse unekerereza ibikomeye Elisa yakoraga byose. Kuko Elisa yari yaramaze kugenda mu ijuru nuko nako kuko Elisa yaratagihari. Elisa umwami atumiza Gehazi, bambwiye ko Elisa yabanaga n'Imana, bambwiye ko Elisa yakoraga imirimo n'ibitangaza. None wansubiramo imwe mu mirimo Elisa yakoze. Abantu barabaririza ibyabaye hano uyu munsi, abantu barabaririza bagiye kuba nk'abaje kuraguza, kandi ntabwo turi abapfumu, vuga ngo dufite Imana. Komeza. Nuko agitekerereza umwami uko yazuye uwapfuye uwo mwanya wa mugore gatoya mu gihe wa mugore yari yaragiye. Turi kubyumva neza. Ahunze inzara, umutungo we barawubohoje, babohoza inzu ye, babohoza amasambu ye. Agarutse abari bohoje asanga barabigurishije, asanga n'ibindi babirimo ntibashaka kubivamo. Nyaboneka mwama y'ibintu byanjye, wari waragiye he? Ndetse tugiye no mukuri gufatika kw'ijambo nk'iki gihe bari gutanga ibyangombwa by'ubutaka, yasanze ibyangombwa by'ubutaka baragize ute? Barabibonye. Vuga ngo hari Imana itarenganya. Oya, vuga ngo hari Imana itarenganya. Vuga ngo hari ibyanjye Satani yibye. Vuga ngo uyu mugoroba nibigaruke mu izina rya Yesu. Komeza. Uwo mwanya wa mugore yazuriye umwana abaraje. Uwo mwanya wa mugore ahita ahinguka ku mwami amuzaniye iki? Ikibazo. Atakambira umwami kubw'urugo rwe n'igikingi. Uyu munsi ubwira Imana ibibazo byawe. Yazuriye umwana abaraje. Uwo mwanya wa mugore ahita ahinguka ku mwami amuzaniye iki? Ikibazo. Atakambira umwami kubw'urugo rwe n'igikingi. Uyu munsi ubwira Imana ibibazo byawe. Niba winjiye hano, ikibazo cyose winjiranye ntigisubireyo. Imbere y'Imana ntabwo tuhapfira, turahakirira. Imbere y'Imana nituhavana amaganya n'agahinda, tuhavana ibyishimo n'umunezero. Zamura ibendera y'Imana. Gehazi ahera karavuga ati, umvisha Gehazi, niwe ugiye kubara inkuru. Nyagasani mwami, umva mwami, nguyu wa mugore, dore wa mugore we Elisa yazuriye. Elisa yazuriye umwana. Umwami abibaza uwo mugore arabimubwira. Umwami arangije abaza umugore ati koko Elisa yakuzuriye umwana? Ati yarabikoze. Umwami ahera ko amuha umutware. Namwe Imana igiye kubagirira neza, ariko muzatanga ubuhamya bw'Imana, muzatanga amashimwe. Wasanze ko Elisa kugira ngo agirire uriya mugore neza w'umushunemu ni uko yakoze imirimo. Bashumba, ku cyumweru mwaduhaye kubwiriza, ni gaburoye
twari kuzaza abantu bakiga gutanga icyacu uko abakristo badatanga icyacu badakora imirimo tuzabereka n'ukuntu Imana ibifunga irabifunga mufite akazi ni mutanga icyacu bana we dukomeza umwami abibaza uwo mugore arabimubwira umwami abibaza umugore arabimubwira umwami amwama hera ko amuha umutwareho umuhesha imana iguhereza umuhesha imana iguhereza umuhesha komera yesu amashi aguhereza umuhesha muri uyu mugoroba yesu aguhereza umuhesha wisiyase mu byawe umuvugiza geri wawe aravuga ati umugarurira ibye byose vuga ngo ibyanjye byose bigaruke byanjye byose bigaruke ariko mwavuze vuga ngo ibyanjye byose bigaruke byanjye byose bigaruke nibyo basaruye mu mirima ye yose nibyo bamusahuye byose uhereye umunsi yaviriye yahaviriye uhereye umunsi yaviriye mu gihugu agahunga ibyo byose bigaruke kuva wasenga amasezerano yawe satani yakwibye agaruke mu izina rya yesu umunezero wawe ugaruke mu izina rya yesu ubuzima bwawe bugaruke mu izina rya yesu kandi tugendeye ku ijambo umwami ngo yanditse urwandiko aruha umuhesha ni ukuri ku Uwiteka Imana yandike dosiye yawe marayika aze azi icyo aje gukora amarira ahanagurwe agahinda gashire imbabazi z'Imana zibagereho mu izina rya Yesu tugiye gusoza munzanire andi mazi ducupa nka tubiri tugiye gusoza jya mu byahishuwe 11 nsoza oya banza ufate Yesaya 55 uhere ku murongo wa 8 dusoze mwese muhaguruke Yesaya 55 mwese muhaguruke mwakire umugisha w'Imana mwese muhaguruke haravuga ngo erega ibyo nibwira si byo mwibwira banyamasengesho ibyo mwibwira si byo Imana yibwira kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye kandi inzira zanyu si kimwe n'iz'Imana niko Uwiteka avuga nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu niko inzira z'Imana zisumba izacu nibyo nibwira ibyo Imana yibwira bisumba ibyo mwibwira nk'uko imvura n'urubura bimanuka biva mu ijuru ntibisubira mu ijuru ahubwo bitosa ubutaka bukameza imbuto bugatoha n'ingundu n'ubutaka buteraga bugaha umubibyi imbuto bukera nushaka kurya bakamuha umutsima haleluya niko ijambo ry'Imana riva mu kanwa k'Imana rizamera habwe ijambo rizasubiza ridakoze ikimana yaretse kuzima bwa habwe ijambo ry'Imana isezerano Imana yaguhaye ahubwo rizasohoza uretse gatoya nzanira intebe hariya ya plastike banguka vuba dore mw'abakristo mwe iringiri ni isezerano Imana yaguhaye haleluya iyo ugenda Imana yarishyizeho abayesikoti bagenda baririnda haleluya kugira ngo satani atari kwambura bagenda baririnda bishatse kuvuga ngo ntabwo rizasubirayo ritabanje kukugeraho ntabwo bizashoboka soma Yohana 19:22 nsoze Yohana 19:22 yego
undi vuba vuba wihuse kuko ntongiye gusozereza andebere ibyahishuwe 11 murongo wa 5 wa 6 naho ndangirije ehe nzanira intebe hariya ya plastique wangu kavuba vuba dore mwaba kristo mwe iringiri ni isezerano imana yaguhaye haleluya iyo ugenda imana yarishize aba escort bagenda baririnda haleluya kugira ngo satani atari kwambura bagenda baririnda bishatse kuvuga ngo ntabwo rizasubirayo ritabanje kukugeraho ntabwo bizashoboka soma yohana 19:22 isoze Yohana 19:22 Yego undi vuba vuba wihuse kuko ntongiye gusozereza andebere ibyahishuwe 11:5-6 naho ndangirije ehe amaze kuvuga cyo amaze kuvuga cyo imana buretse imana yavuganye nawe ntabwo ari bayari ntabwo ari satani ntabwo ari dagoni ntabwo ari abarangi ntabwo ari shera ni imana yavuganye nawe ehe umwe mu basirikari wari uhagaze aho akubita Yesu urushyi ati ehe uku niko usubiza oyada 19 umurongo wa 22 ehe pirato ehe arabasubiza ati yego icyo nanditse nacyanditse iki imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse iki imana yanditse ku buzima bwawe yaracyanditse dusozereze kubyahishuwe hahandi ndarangije